Turi muri tayari. Wow. Wow. Rwanda urumva? Ariko reka ngutemu sibyo? Merci beaucoup. Ma cousine Charles. Ndabashimiye cyane. Jari sawa sofa tumaze kwemsinga mu bitaramo bine. Biri big navuga ko ari nga ikinyikini nga ari cyo cha final. Chiri lit abantu bari bavuba rejuru na banyamuki. Ah, ngoma. Rejuru cyane. Nako byanonze kubera ko ni ikintu cimbamo. Ntavuga ko ari nk'imano Imana yambaye na nayishimira. So nago umuntu w'umuhanzi wese reka mbivuge gutyo. Cyangwa se umuntu maze igihe adakora ikintu. Iyo ujya kujya kuri stage kapanike nikabura. Ariko nyine nk'umuntu w'umupro ukanyarosha wowe. Nagarutse. Nitangirira. Nago ndagaruka. Nago ndamenya ariko nimamenya nzahita mbamenyesha. Televiziyo zimamagare radiyo. Ahubwo ndatangira kuri radiyo. Soon. Ah, Kulture FM. Very soon. Inshallah. Nari mugiye ku bintu biri personal ariko ni navuga ko ari iterambere ryanje rindi narindimo narindi kubaka mu buryo bumwe cyangwa ubundi ikintu kizangirira akamaro for the future. Nabyo bizaza mbirimo. Icyambere ni Imana no guhatana gukora cyane no kumenya icyo ushaka mu buzima. Zari inzozi zanjye kuva kera mbere y'ibi ngibi byo kuba umunyamakuru n'ibiki ni ikintu naguze numva yuko buri muntu wese agira inzozi iyo ukura ukura wumva ushaka kuvuga ngo Mana umfashe mu myaka iniyi nzaba mfite imodoka, Mana uzamfashe mu myaka iniyi nzaba mfite inzu. Nuvuga ngo rero nanjye zari zimwe mu nzozi zanjye nari mfite ziri big. Nagwa ari byo cyane ko akazi kose ni akazi kandi akazi keza karaguhemba neza sibyo, yaba amafaranga make yaba menshi as long as n'igicari cy'ijana cinjira I think kuba uri gukora. Ababwira ngo barakoze kunyanganya no gukomeza kunkunda noneho naje ahubwo noneho rwa rukundo banyerekaga mbere ubungubu barukube. Ubungubu ntabwo nabivugaho ariko nibiramuka biciyemo cyangwa binyuzemo inshallah nzabamenyesha cyane. Buryo ni umuntu ukomeye ku buzima bwanjye cyane muri kariyeri yanjye yaba UMC yaba yo kuba umupresenta aba TV or radio ni umuntu twakoranye igihe kinini turaziranye. So he's like a brother to me. Yeah, so turakorana turaziranye turumvana turajana. So ni duo kabisa nzi neza ko benshi nabo bakunda. Naba mbeshe mvuze kwiko. Oya naba mbeshe. Ego ibyo byo ego je nakuze myumva kubera ko nakuze mfite izo nzozi nazo ubwo kenshi n'abantu abantu nabonereho mbashimire
abantu ni nabo batumotive umunsi kundi uganira n'umuntu wakunda turi kuganira ako ufite ijwi ryiza ufite ijwi ryakora kuri radio ufite ijwi rya ku MC ufite ijwi wenda rya ririmo uri kubibona nawe wajya mu rwa bitekerezaho umwe babiri batatu babikubwiye kaba ah awundi umushinyi emi mama nira ene yakokoze cyane wagoze cyane nawe emi